Nongeye kubaramutsa kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Mwe mudukurikira kuri channel yacu ya Orchestre Pianiste, cyane cyane abo twigana muzika. Ubu rero tukaba tugeze kure cyane twiga. Ego, tugiye kwiga isomo rishyashya ryitwa ibindi bimenyetso harimo ibyungo. Uko mubyibuka, ubushize twari twize ibi ngibi, twari twakoze n'imyitozo ku by'umuvuduko w'ijwi ndetse n'ingendo. Ndumva uyu twarawukoze, indi ndababwira ngo muze kuyikora, niyo mpamvu nagarutse. Hanyuma reka twige ibyungo biri amoko abiri, mu Gifaransa bita liaison. Yego, biri amoko abiri: hari icyungo nyurasano ndetse n'icyungo nyuranyasano, sorry, icyungo nyasano n'icyungo nyuranyasano. Ubwo icyungo nyasano ni uburyo bwo guhuza amanota arenze rimwe ahuje icyimbo, mu kuyaririmba agahuzwa, uririmba akimura ayarangije. Reka tubikore harimo ingero nibwo muza kubyumva. Tuvuge nk'aha ngaha murahabona, iyi ngiyi ni nyasano. Kubera iki? Nukora wenda iyi ni sol, urabona n'aha ngaha nabwo nubwo hari icyungo ariko uracyari kuri sol, nubwo nano hari icyungo nabwo uracyari kuri sol, gutyo gutyo. So ubwo nituhakora turavuga sol, dukomeze tuyikora tuyikurure mpaka iraba ikiri sol. Urugero, ubwo hano ni turagarukira aha ngaha, ariko ubwo hano ni sol ngira ngo murabyumva. Hanyuma icyitwa nyuranyasano rero cyo okay, urugero okay, reka tujye nk'aha wenda nyuranyasano ho, noneho urabona yuko noneho cyo kiba kiri ahantu hatandukanyije ibyimbo, ni ukuvuga amanota ntabwo aba asa. So nk'urugero hano uri kubona ni do si do re mi re mi do re si do la so do re do, murumva hoho biratandukanye. Ariko uri kubona iyi re hano ni areruya nyine, iyi re sibyo, iyi re iri hano kuri nyuranyasano, iyo uyivuze n'ubundi still urakomeza ukayivuga, nubwo amanota uba ugenda nyine uhindura, ariko yo uvuga re ibikiri re, uhita re ruya, murabibona. So niho bitandukaniye, ariko ubusanzwe byose ni ibyungo kandi biradufasha. Ubwo rero reka dukore imyitozo twihuta. So hano ntacyo dukoraho ikindi, amanota muzayakora nyine gutya, reka nyine mwese twiruka ntacyo twagiye. Ubwo hano ni ibisanzwe bwa so ubwo nyine uravuga so uyigumeho kugeza igihe ugere hano, kuko ho ni nyasano. Dutangire twumve so. So fa mi fa sol la si do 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 mi so so do mi mi do so ch la so do ra la do so mi ch re mi fa so do si la si do. Nta bihinduka birimo, ntabyo. Kuko twabonye ko nyasano niyo ukomeza ukarigira, ukarivuga, ukarigumaho. Nyuranyasano ukura amanota yose, ariko ijambo ririho nyine ukarikurura mpaka. So reka dusimbuke tujye tugera kuri iya rero y'akantu tutaza kuba twara igihe cy'ubusa kandi byumvikana. Ibi namwe muzabikora, ni ibintu bisanzwe. Reka dukore kuri uyu wa areruya, niwo ndi kubona usa n'ukomeyemo. Tubanza tuwukore bisanzwe, tubone gushyiramo are, muhite mubona itandukaniro ririmo. So do si do re mi, re mi do re si do la so do re do, do mi re mi fa mi re mi do re si do la si la so, so do mi do re re do. So hano utuntu dushyashya twabonetsemo, ndamutse wenda mberetse kamuhe wenda nk'urugero, sibyo? Urugero hano nahageze, iyi ngiyi yari nyasano, mvuga do nyerekeye do, sibyo? Kuko murakibona ko nyine kiriho icyungo. Ahandi na hano ni uko, naho nahageze ndaharekera so mpaka nyine mpaka harangiye hose. Hari n'ahandi muragenda muhishakira nyine, niko ibintu bikorwa. So noneho reka dushyiremo amagambo kugira ngo bihite byumvikana kurushaho. Twagiye. Areruya, areruya, areruya. Murabibona. Ego, nta bigori biba birimo, ibisanzwe, ariko nyine mujye muzitaho cyane. Izi nuze zikunda kugorana, abatekinisiye bakunda kuzibagirwa, ugasanga muzika birabacanze. So uwo muzawikorera nta bigoranye birimo. Ndumva kano gasomo twagahagarikira ahangaha, nkakubwira ngo kuri subscribe utari wayikora, like, comment na share, kugira ngo abantu batariga muzika babinyotewe babashe kugiraho ubumenyi. Abakunda rero, ciao ciao, Imana ibane namwe kandi bafashe mubimenye vuba.